kinyarwanda wuzuye afite inzobe. Mvuga mu Rwanda wuzuye icyonzi yaba mu mateka y'abanyarwanda cyangwa y'abadagi bwo kugara ubwasu. Navutse ku Munyarwanda, papa ni Umunyarwanda, nakuze nzi ko ndi Umunyarwanda, nabayeho amahirwe kuba mu bihugu byinshi, nagize amahirwe kuvuka no ku Mudagikazi bimpa kuba ndi Umunyarwanda kandi nshoboye no kuba n'Umudagi, nshoboye no kuba no kumenya ayandi mateka y'ibindi bihugu twagiye tubamo. Ahantu benshi bumvise Ikinyarwanda mvuga baba bibaza ko navukiye mu Rwanda, navukiye mu Budagi, nakuriye mu mahanga kubera amateka y'u Rwanda. Ariko ntabwo byambujije kugira amahirwe yo kubana na sogokuru, akaba ari we yankundishije u Rwanda, Ikinyarwanda. Mu biganiro bye nagiye niga Ikinyarwanda, nayo mpamvu iki Kinyarwanda mwumva gisa nk'icy'abasaza nk'uko ari umusaza yakinyigishije. Njyewe sindi mu nta kariyeri ya diplomasi nakoze mbere yo kuba ambasada, kandi ambasada sitwe dufata uwo mwanzuro, n'ababa baduhaye iryo shingano baba baduhaye amahirwe yo kuba ambasaderi. Ntabwo navuga icya mbere inzira ijyana umuntu kuba ambasaderi cyangwa kuri ndebye urugendo njyewe nakoze. Icyo nzi nize gukunda u Rwanda, natojwe urwo rukundo rubamo, nkorera u Rwanda nk'Umunyarwanda, nkubakira u Rwanda aho nari ndi hose, bigera ahantu ngira n'amahirwe baranampamagara kunsaba guhagararira u Rwanda hano mu Budagi. Njyewe kurikira amashuri yanjye, amashuri nize, kariyeri y'amashuri nize, amashuri mu bihugu bitandukanye, primeri, igice, nize Burundi, ngira universite muri Canada, niga gato mu Budagi, nize politiki muri Canada, nakoreye umuryango w'abanyarwanda kuva nkiri muto, namye nubaka harimo entrepreneur, nakoze mu kunganira ibikorwa remezo, nakoze mu kunganira kubaka kandi u Rwanda. Mu Rwanda nagize ibikorwa bitandukanye, byanshishikariza kwibutsa abana b'urubyiruko rw'uno munsi ntuzakunda u Rwanda ruko wari uzi. Njyewe nakunze u Rwanda kuko ntarindi rufite. Gukunda u Rwanda utarufite bituma ukorana n'abanyarwanda kugira urwo Rwanda urugire aho uri hose.
kureba gukorana, kureba uburyo kwakuba umuryango ushobora kugira n'igihugu aho witirirwa. Twabitangiye tukiri bato, narangije amashuri ya primaire, ngiye gutangira amashuri ya secondaire. Ntabwo batwemereye gukomeza secondaire mu gihugu twari turimo, bitewe no kuba tutari abenegihugu. Icyo nicyo cyatangiye, nicyo cyatumye ntangira kumenya ubunyarwanda bwanjye. Nabumenye kuba ntafite igihugu. Uno munsi umutungo w'u Rwanda n'abanyarwanda. Na politiki y'igihugu nicyo igamije, ikavuga umutungo w'abanyarwanda n'abanyarwanda. Ubu turabifata nk'aho byamyeho. Ariko ntibyamyeho. Abanyarwanda bitirirwa kuba ari ikibazo ku Rwanda. Bitanavuye kuba barwanya ko ukiri muto warwaniraga kugira ugire u Rwanda. Ntabwo warwanyaga u Rwanda. Waraharanira ubunyarwanda bwawe. Nganira na sogokuru, nabonaga uburyo umunyarwanda atekereza isi, uburyo yibona. Sanga ahubwo ari byo byatumaga nshaka kuba ubunyarwanda bwanjye bugira uburemere kuruta izindi ibindi bihugu umuntu ababamo. Nabonye abantu bakunda ubuntu, baharanira ubwo buntu, bakundana, bashaka, bakorana hamwe, bafite ubumwe mu buryo bwo gushaka kugera ku, bakabona ikintu cyose. Nakuze mbona yaba papa, yaba sogokuru, yaba abandi. Icyo nabonaga ku Banyarwanda buri munsi, ikintu cyose cyiza babonaga bakitiriraga u Rwanda. Kumva ati wabona ikintu cyiza, ati ikintu cyiza cyenda gusa nk'u Rwanda.